Kubwira rubanda. None se Alex kubera ahari. Uzohwere. Wamara ukagenda ubaza ngo se twariye iki? Uzohwere. Izo nyama kubera ko utari wazigura. Oya, n'abana batagira ubwenge baba bazi ngo baravukana, muravukana. Ayi. Abana babonye inyama mu wawe, Ariko umwanya wo Alex kubarurira arambabaje isosi. Imana. Ruguruga abana baha isosi gusa bagakozamo, umwana akama anezerewe, ariko wewe n'umutima mubi. Ndabiyamye. Ese iyo ndambi Uko izakugeza he? Alex, turabaramukije mwese aho mugiye mubohorereye, mumeze mute? Twebwe tumeze neza nk'ibisanzwe, turashima Nyagasani tubonye dukingura, tubonye dukingura, tubonye dukeye, tubonye dukeye. Kuragaragara turi muri tuzi. Tubonye dukingura, turashima Imana. Musarire hano turi kumwe n'abakazana. Ese wowe umeze gute, uko umeze nk'imbombe? Wavuze tukumva. Ese uku niho twaje gutura ibibazo byacu? Umwukaga warashize bana we. Ubu Mukecuru, dufite ibibazo bitugoye, ureke Ureke kuguma. kuma kudusekera keke, ntidufite morale nubwo waba tubona twikwicaye iruhande. Twaje kugutura. Abana mwe muza mugenda bukeye, muza mugenda. Turagenda bukeya gute? Waretse ukatwumva. Bazavuga ngo guseka ngo uba uri kongera iminsi yo kuba, iminsi Oya, yanjye iri wapfuye, kugenda, iminsi yanjye iri kugenda. None ga mumeze muti? Nimumbwire uko mwabyutse. Turaho, twabyutse Twabyutse neza. nabi. Twabyutse nabi, umuntu afite ikibazo ari mu kungendaho. Ariko Nyanza yaratangaje. Simbizi ikibazo afite. Byagenze gute ko Nyamboneka mwamutongana? navuga ikibazo Ko afite. mwamutongana? Ese Nyambona. Nyano, wabaye gute? Eh? Jewe wari uko nakugize. Ndakwiyamye, ndakwiyamye iruhande rwa Wanyiyamye, mukecuru. unyiyamye gute? Tidusange uyu Ugira mugabo. umutima mubi, warakwishe. Tidusange uyu mugabo. Iki Ni ni iki? Ni ikihe kibazo ugira? Ndakwitonda izakujana. Nyamboneka, ni iki? Noneho mukecuru, twazanywe n'ikibazo. Uyu nguyu, uyu Nyamboneka ari mu kuza, akaza akaguma agashaka ngo icyo twariye cyose akimenye. N'abana baje basohoka hano hanze. Mwariye iki? Mwahaze? Niko ari mu kunshakaho. Tidusange uyu mugabo afite umugabo wiwe, none ngahe mumbariza icyo ari mu kunshakaho. Ni iki? Ntacyo mukecuru, ni ukuvuga ngo Ayo ni ukuri makuru, Nyanome ni agira ukuri umutima kose. mubi, uzomwica. Ayo makuru Ejo niyo. bundi yaragiye, umugabo wiwe yaragize iminsi atari hano, ntiwari ubizi? Aze azana inyama, amare gushika ateka inyama, abana barashururuka, bashururuke, abana baraza babarira, ndababaza ati: "Se ni iki?" Ngo hariya ngo kwa mama mukuru ngo ibo ngo bariye ngo inyama. Ese uko ibo tuyobaheza n'isosi, jewe gasingira Ese umutima ko mubi. muri mu kuzana abana mukabagira mukabigisha amacakubiri? Oya ye, n'uyu Oya, agira umutima mubi w'ibiryo. Ari mu kungendaho mukecuru, ari mu Agira umutima kungendaho, mubi. ari mu kungendaho, Uzi ari mu ko atazashaka gukenera uko ngo dusabana. icyo twariye ngawe icyo ubu nyine haracaba Muzamugira inama urukundo, yo kumenya muzamugira icyo uwundi yariye. urukundo. Turagira urukundo ati wabona ko uyu Muzamugira mukazana wawe urukundo. yabaye Muzamugira akarasisi. urukundo, musangire. Dusangire. Twebwe twarasangiraga, nimba mugenzi wawe yatetse inyama ukiruka kwa kanaka ugakomanga ukajana agasani bakakwarura. Uzicazega rero umwigishe kuko Ariko aracyafite mwebwe ibintu hano kanaka bakandagira ayo makuru, uyu muhana wose ubumve ngo muri kugwana, abakeba ngo muri kugwana kubera Oya. Oya, uyu mukeba wanje agira umutima mubi. Ceceka aho ngaho, ceceka nkubwire. Ugira umutima Kubera mubi. twageze mu kijambere, Kubera. apana kugenda Ikihe kijambere? ugenda Ikihe uhoboba mu kijambere? mazu y'abandi umenye ibyo Ndagenda bariye. mboboba, ndagenda. Zogutwika. None se nananirwa kugera mu wawe ngo ndebe ikintu? Uwo mutima mubi uzawugeza ku Ubu nyine uracyari turi hehe? Jewe Hano ngo kubera turi yuko hehe? umugabo wanje yagiye Aha iriya turi. kurwana, ntiyagwanira igihugu. Nijoro Tuzogita. Uwo Uwo mugabo ni umunyabwoba, ni nawe waratumye atagenda. Umunyabwoba ntatunze urugo, singaho uri mu kuguma kubaza icyo twariye. Atunze utwo tunyama yari akuzaniye tw'umunsi umwe. None waza utubariza iki? N'abana barise nabo ni ibipfu batagira ubwenge. Iyo bari bagifite ubwenge ntibageze baninjira no mu wawe. Ndabarushije ibintu byo kuba bazabaza mwari. Kandi mukecuru agende, nta mwana uzasakugera mu wiwe, yo n'abaheza n'isumu. Ayo makuru arantangaje. Ahubwo niwowe ubwira uburozi kubera ko uzi ubazabaza. Ndabazabaza jewe ubukeneye ngo abana bajye mu wawe mugenda hara. Ubazabaza mwariye. Ugira umutima mubi. Mwariye. Nta kibazo mukecuru, abana ntibazosakugera kwa watetse inyama, abana ba mukeba wawe bari kuza ukabima inyama, warangiza ugakurikizaho ayo magambo. Oya mukecuru, ntazo nabimye, ni nyina uzubariza udukuru akabaza ngo se mwariye iki bana, mwamwoye amata, mwagize abari kubariza iki? None se abana ba mukeba wanje noreka kubaza amakuru, noreka kubabaza ngo se mwariye, bakeba mwagiye kugaburira abanje ngo baheze ibiryo, mwagiye mukundana. Oya uyu ni igitangaza, muri uyu muhana ni igitangaza, ni igitangaza. Ejo bundi n'ejo bundi azokwindurira amubaza ngo se nayahe mafaranga yakoreye. Babote muri uyu muhana. Umugabo wawe nta kibazo tugirana, nta kibazo. Abasinzira buzuye uyu muhana batangire babote. Wewe uko ari mu kubaza no mu kazi ngo se yakoreye ayahe mafaranga atari umugabo. Aza ndebera abana, aza bareba abana baba mu nawe aza bareba nushaka kugenda tugiye kurebana nawe. Tuzorebana kandi tuzohangana nawe. Uyu muryango twawuriyemo turi bakuru kandi tuzowubanamo. Ni nawe none watumye n'umugabo agenda uguma kumubariza ngo udufaranga yakoreye n'utuwe. Ubazabaza ubusa. Umbwire unkore ku matama nta kibazo. Mucishe make batazatunyuza n'ijisho. Azataha nzamusengera. Akazataha atarashika no kumuryango. Ahubwo nyine amarozi niyo yamworomye aramujana. Yewe. Mucishe make batazadusha. Nta makeya mukecuru uzogenda umwicaze. Mucisha makeya umugore uzubaza umwana wese ugushutse wanje. None noreka kubaza abana ba mukeba wanje mukecuru. None uko uyu muhana ugenda utwote ngo mwagwana inyama bakeba. Yewe inyama wewe se si igitangaza. Timupfa gasoni. Mukecuru ari mu kubasabaza abana banje. Nuko twanamwoye n'icayi ugasanga mwamwoye icayi. Abashaka kukibaha. Sinokibaha. Uvuze uko ntokibaha. Ukibaha ufite iki? Niki ndafite. Uza wambara siperi nkayambara, uza wambara siperi nkayambara, uza wambara ipantaro nkayambara, niki wakwambara ngo ndeke kucambara? Taco. None uzubaza ugende ugire umutima mwiza, twawureye mu muryango dukuze, tugende dukunde umuryango, abana bacu bakundane. Wowe uzigenda nicyo gituma abana bawe bari kugira nka mukecuru baba basimba kwaka amasubira bakagenda. Niki bikanze muri mugomba kugenda kubera ko muzamubabaza. Nuwuhe mujyi niki bikanze mu mujyi? Hano nta ugomba kuguma kuvogera mu rugo gundi. Aza ari mu kwama yicara akinze no hasi. Ariko ndatangaye. Uracabana abana biwe mu wawe? Ndatangaye. Aho yabaye gumukirega ntagashaka gukingura. Nibyo bibazo dufitanye, ariko agenda akire umutima wike mu nda. Sinzosohoka ukandagira mu wawe. Wowe mukeba wanjye sinzosohoka ukandagira mu wawe. Kandi uzareke nzobaho. Uzareke nta naco usibye gusa kubazabaza ubusa. Nore ayo makuru Alex arayazi. Waziriki. Ayo makuru Alex arayazi. Alex simbizi nimbabizi. Umugore wese kuragampi yamwishe umutima. Yamwishe umutima muri mu kumwica umutima. Alex ayo makuru arayazi. Uzogenda umwicaze. Nawe yagendeye mu mufuka w'umugore cyane. Yagendeye mu mufuka w'umugore. Umugabo azafu umugore ga niwe wabaye nyiri urugo nuzo utegeka. Alex yovuga iki? Taca yovuga. Nawe yarumiwe. Umugore kiganyera rumeze gutya. Yes. Ati kigaganya muza muguma kugira ariko wamana muza mwicara mu mazu yanyu mureke kuguma kure hariha turicaye mubasabaza ubusa wawe se ariko wamana mubasabaza ubusa turi mu kwikinga inzu yawe murekera tuzosangira na mukecuru ugende ariko nawe isi zakwigisha mukecuru aragushigikiye kubazabaza ubusa murekera nawe nukura mushigikiye murekeraho murekeraho nawe uramushigikiye kubazabaza ubusa muduhamagarire Alex aze tuvugane hejuru y'iki kibazo turacyumvikanaho. Ahamagara umugabo wiwe wagiye, amuhamagare. Ariko Azoza, rubanda azoza. Ariko rubanda bareke kutunyuza mu ijisho. Alex Bama se, bumva ngo Alex, abakazana umugore niwe uzotegeka, Alex abakazana ba marihemu Ategeka bari Umugore niwe kurwanira uzotegeka, bari kurwanira niwe inyama. Urugo ni ukumvikana, si ugutegeka. Uyu niwe uzotegeka, niwe ugira urugo rwose. Ni Muri uyu ukumvikana. muhana, muri Ntabwo ari uyu ugutegeka. muhana, ukuntu dutunze, dutunganiwe, Ese bama mukecuru, bumva tugiye twumva n'ibyo bama bavuga. bumva Uregamiye he? Bama bumva abana bama Mukecuru andi. Uyu abakazana mwabanye umuregamyeho. Abakazana ba marihemu Kuregamira bari hamwe. kurwanira inyama. Ese wowe iyo uza kumuterera indete zibiri z'inyama ku Kubera ko ataje gasahani, gusaba ngo areke kubaza. Ntazasabwa. Abana bari kuza bakagusaba Mukecuru, inyama. titwabanye ruguru, titwabanye Abana ruguru, bari mukecuru. kuza bakagusaba Wageze inyama. ubona ngira Ama- umutima. umuturage Ama ni ntabwo wewe, kubaza. ama ni wewe, ama ni wowe wari kubarurira, Nguwo arakwiyeretse, ugashira arakwiyeretse. ugashira na nyina, ugashira na Ubuturage nyina. dukuye ruguru. Uyu nguyu umugabo we Ngo ntakiri hano, umugabo we ntakiri hano, ntakiri hano, yagiye ruguru, mu gihe Alex yashakashatse akabona Umuhungu izo wawe nawe ko nyama. ari igifu kiri aho, yaza asiga ntaye muri iki Azana gihugu, inyama, mugomba gusangira akabisi n'agahiye, Iyo agomba mugasangira kugira, ariko kandi azoreka mugakundana. kubaza, abaza ubusa. Ese twariye iki? Mugakundana, mugakundana. Ntagira umutima w'urukundo. Musarire, musarire, musarire iki Ntawagira. gihugu cyarabahinduye, bana banje. Ntawagira. N'uwo cyahinduye. Cyarabahinduye, cyarabahinduye. Nzamubwira ati yewe, Ntawe umunsi umwe cyahinduye. naramubwiye ati tugende kwa mukecuru tujye kumufurira, yama ndebera. Abana ndi mu kwambara ihuzu Yama ikaruha ndeba gutya, ikaba ndeba umukara, ariko nibwo nihore Uyu yagufunga kuja iwiwe. Uyu yagufurira. Uvuga avuga ubusa, Uyu ngo ngiye nagize gufurira. gutya, ngo nagize Uzi gutya. ko uzi ko ejo bundi Ndi yaza mu avuga ngo kwambara uri mu ihuzu, kumunukira. ihuzu ndi mu kwambara Uri mu ihuzu kumunukira, igasa ugenda uvanye umukara. akaguru mu wiwe, nawe nuko ngo uri mu kumunukira, wagiye uza mu wanje. Saha uzuja kwa Nyambone kugenda uvuga avuga ubusa, nawe mwese ati muri bamwe, ngo nagize gutya, nagize gutya. Nyaboneka we. Uzi uyizira iwanje, uyu si umuntu. Yarambwiye ejo bundi ngo usigaye unuka. Musarire, musarire, nagiye twasheshe. kubuza Alex, musarire Alex, naramubujije, arambwira ngo agiye gushaka uriya mwana wa kanaka, ndamuhakanira, mukurira inzira ku murima. None uko uyu mwana ageze aho antuka, ari kuntuka, ari kuntuka. Yari yagutuka. Ari Ndareka kuntuka. kukubwira nabi, wawe ushigikira uyu nguyu uvuga avuga ubusa. Murafatikanye, murafatikanyije. Uyu ni ururako. Murafatikanyije kuvuga avuga ubusa. Mugende mumvire mu nzu, mugende mumvire mu buzima n'umugabo wanje n'abana banje, mugume Ariko mwinjire mu buzima Alex bwanyu. agushije ishano. Ni ishano. Agushije ishano. Inyama zitumye udutuka, uradutukisha umuhana wose. Inyama, mugenda muvuga inyama. Inyama. Mugenda Inyama. muvuga avuga ubusa, muza mwicara. Niki Ahubwo niki muri kiba babiri. cyagukanze niki? Inyama, inyama. Niki uko umuntu azajya akanya, uzi ubigumana. Uza mbigumana. Uzi ubigumana. Wowe uza ugenda Ese ubaza ubusa unasa mu nabyo buzima ahubwo bwanjye. Usa nabyo, usa nabyo ahubwo. Wowe usa nabyo. Wowe ugenda ubaza abantu. Mwana we, Ariko cyakora Mana ishobora narumiwe. byose. Narumiwe, narumiwe. Usigaye kuzana undi mukazana akazagukura mu ijisho. Ariko Ugende abakazana uzabwire uriya b'iki mugore gihe. Ubuturage Azamufasha. muza munkuraho ubuturage bwo kugenda muvugavuga ubusa. Aho ngo Muza mugenda mukura ubwo umushigikiye, ugenda umushigikira, uza ugenda no mu wiwe, mugende muguma mukorana izo Uzuza, nama. uzuza. Mana Izo we. nama. Ejo bundi azadutuka ngo turi abarozi. Hari irindi asigaje, mwana Kugenda we. muvuga ubusa. Hari irindi asigaje, mwana we. Ejo bundi Hari tuzaza ngo turi irindi. abarozi. Hari irindi asigaje. Muri bo nyine murasa nabo. Ah, okay, Muvuga avuga Hari ubusa. Niko ateye uyu, mureke. Isi ni karabutaka, izamwigisha. Ariko Alex Isi arambabaje. izamwigisha, Umwana, azamwigisha. umwana, Nyamara umwana mugende nari mfite, n'amafuti yanyu umwana no kuvuga nari avuga ubusa, mfite, mubishyire no ku mugabo wanjye, usange twashwanye n'umugabo. umwana nari Reka mfite, n'umugabo wamuha umwana ikiri muzima nari nsigaranye. Mbese mama ukeneye Uwabo umugabo yagiye ruguru gutabara. Abagira akubwira umugore wawe. Uwo Nakubwiye ngo yagiye mbere umugabo. gutabara, uwabo yagiye Nakubwiye ngo mbere gutabara, umugabo. None se uzuguma tugira ngo kumubaza iki? dusigaranye Ndamubaza iki? Alex. Ntagomba kumenya abana ba murumuna we nimba bariye, nimba batariye. Uzi ukemera ngo uje kubwira abandi. Uzi ukenera ngo ujye kubwira rubanda. Aje kubwira Yarambwiye ngo rubanda, singasaba yewe we. ifaranga ahantu. Aje kubwira rubanda. Aje kubwira rubanda Alexa. Uzohwere. Wamara ukagenda ubaza ngo se twariye iki? Uzohwere. Izo nyama kubera ko utari wazigura. Oya, n'abana batagira ubwenge baba baziga ngo baravukana, muravukana. Ai. Abana babonye inyama mu wawe. Ariko Unaniwe Alex kubarurira arambabaje isosi. Mana. Ruguruga abana baha isosi gusa bagakozamo, umwana akama anezerewe, ariko wewe n'umutima mubi. Ndabiyamye. Ese iyo ndabi Uko izakugeza he? Alex, uko Alex Ni indabi izo aza aya makuru mwamubwira hano. Ndabiyamye. Uko Alex arayazi, umwana wanje uko Uzagende muzi. mumubaze, tumumaze kumugira inama. Umwana wanje nibyariye, Aya magambo yanyu nkamurera, timumaze nkamurera, kuyamushiramo. nkamukuza, none umugore we ageze aho antuka. Ayo yari yagutuka. Antuka. Uyu Antuka. agira urugamba ari mu Hejuru y'inyama. Urugambo ni mwebwe mu rugo. Urugambo. Njyewe uko ndigana n'amabuku, wowe urigana na rubanda. N'abandi. Ba rubanda, buriya bukobwa muri muhanda ni nabwo bwakwangishije mukecuru. Ai. Buriya bukobwa. Niyo mugende muvire mu mpamvu buzima. inzangera mu Ubuzima wiwe ngasa bwanyu. Ngasa ngaho naje mu nzu Ejo y'undi bundi muntu. ntiwazimbwira ngo ageze muwe yamazinya gaze agiye gucunga. Ai. Aho uyu azama kubwira ngo bariye Ariko batarajya. Mana we, ariko Mana. Njye sikicinjira muri Ariko ukabazabaza ibyo twariye. Ubwandu uzofate abana bawe bazirike mu wacu bakazagera mu wanje. Ariko Nibagera mu Alex nzababaza. arambabaje Barareka Mana. kugera mu wawe uzuguma kubahamagara ngo mwariye iki? Bazareke, nibataza nzobura, bazabura abana banje abo bakina. Bazareke. uko Alex. Nzosubire nzokumva ngo wanahamagara. Alex yaroye he? Alex yaroye he? Alex yaroye he? Tumira abana ifaranga. Yaroye he? Alex yaroye he? Yagiye mu cyaro wese wenda umenye niyo yagiye. Uzakurikira umugabo wawe ejo Yaroheye. bundi. Jewe Amafaranga azi mukurikira. uzosubira Jewe kubona mukurikira. ari uyu mukecuru mugenzi wawe ugushigikiye. Nawe nta rufaranga Muzehe uzosubira aracyahari, kubona. ntarapfa. Muzehe aracyahagaze mu rugo. Ariko umwana Kandi ibi ngibi udapfa tuzobigeza kwa agasoni. muzehe. Dore, Umwana dore, udapfa dore. agasoni. Uyu si wowe wasize ataye? Ese wagwaye pressure? Umwana Muzehe, udapfa agasoni Uzi urimo ko Ese kuza, umukecuru ntiyari yarwaye, urimo araremba. kuza. Yarwaye. Yarwaye. usize amafaranga agaciro b'iki gihe yaje kugura gute? Ayahe mashuba? Ndagwara, ndapfuka. Yaje kugira gute? None uyu mugore wa Alex. Aho uzosugere muri dore ngo Mbega utahe wakize. Yakize. Kuko utangiye Uri mu kugira kuja utugambogambo hano gukira. Uri mu kuja gukira, Ariko wumva ikamba ukamusuka rero. akama yongera akankomeretsa Rero bigeze ngwenda aha. utahe. Eh? Utahe ubwo utangiye amagambo Oya, mukecuru nataha. Twari tuje kukugendesha inama ariko uregamye kuri umwe. Arareka kuharegama, ntakuzi. None ni gute wowe woteka inyama, abana ba muramu wawe bakaza, Ibyo tibimureba. tubashirire tubiri ku isahani cyangwa dutatu, ngo bagende ngo bakoze mu mwita, bakoze mu mwita, bakoze mu mwita. Tumushiriramo gute? Mureke, isi izamwigisha mukecuru. Uko uyu muhana kugiye kubota Isi abana banjye. izamwigisha, isi izamwigisha. Noneho ugeze n'aho noneho untutse, uri kuntuka, uri kuntuka. Yagututse kera nuko utabizi. Ni wowe watangiye uvugavuga ubusa n'uwo mukazana wawe. Yagututse kera. Mungendaho. Kera. Ugende usange muzehe. Ihangane mukecuru. Ugende usange Tuzagera muzehe. gute? Nimba ari izo ntambara wahuze muzehe azirimo, muzehe muhungana mufatana amaboko. Tuzagira Ugende usange muzehe muzehe. aracyakomeye. Tuzagira gute? Muzehe atanga ikomenda ari kumwe n'umuhungu. Tuzanesha gute Mana we? Tuzanesha. Ihangane mukecuru, uyu si umuntu. Uwo mukobwa ari kumfata akantuka, yewe nya. Yari yagutuka. Akantuka, akantuka. Yari yagutuka. Alex, ariko muze kumpamagarira Alex. Turaza kumuhamagara. Mumpamagarire Alex ku telefone. Wagira ngo uko mwamugize Tuvugane. inani akabugubu. Tuvugane. Twamugize Tuvugane. akabugubu uti wamwishe umutima. Banshakire itike ntahe. Banshakira itike ntahe. Ibyo ubanza ubyiboneye. Abaye hehe? Aracyarwaye. Abaye ko yabaye muzima. Banshakire itike ntahe. Uracyarwaye, uracyakomeye. Ni muzima, nagenda atahe. Ubanza ugumufasha Ni umwana. muzima. Mukecuru, uzaja gushaka Nagenda amafaranga atahe. ngaburira abana, urabona nosigana n'uyu nguyu nkabaho. Ariko iki ni igitangaza. Gikomeye, gikomeye. Igitangaza nyabaki, iminwa yabarenze mutakimenya ibyo muvuga n'ibyo mutavuga. Alex arambabaje. Oya, kureba. Guys, gende mukore subscribe ku Mucyo TV Show no kuba Keba TV Show. Yego, murarebye ukuntu twakinye abakecuru bo muri Kongo n'akasamu. Bagiraga aho bahengamiye nyine. Rero nabwira umukazana Ureba ukuntu yayahengamiye ku mukazana umwe. Abakecuru bo muri Kongo nuko n'akasamu. Yanyimye inyama. Ariko n'abakeba ni Inyama imiriro. Ziragakoze. Inyama Abakeba ni ziragakoze. imiriro, abakeba ni imiriro. Inyama ziragakoze. Uko mwarimu rubadutse hejuru y'inyama. Oya, inyama ruguru twazibanaga bonane na Ngo bonane. ariko ngo imboga nkuru ni inyama. None twega abasitaga uko niyo twagaze umushyitsi tumutekera inyama. Oya, inzu uba wakiriye umushyitsi, ugomba kwita ku bantu. Yego, turababwiye ngo mugende mukore subscribe Cyane. na comment. Tuba dukomeza, mukomeze mutwandikire muri comment ibyo tugomba kubagezaho, mutugire inama. Cyane. Ibintu nk'ibyo turabakunda Yego. cyane. Mugende mukore subscribe ku Bakeba TV n'Umucyo TV Show. Turabakunda cyane, bye bye. Bakagira inama.